Dusome Abaheburayo ibice 17, umurongo wa 30. Naho ngaho tugiye gusengera muri iki gitondo. Abaheburayo ibice 17, umurongo wa 30, haravuga ngo: "Nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana." Amen. Nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana. Imana ishimwe. Imana yategetse abantu bose bari hose kwihana. Twihana iki? Twihana ibyaha. Iyo ugiye ku murongo wa 29 muri iri jambo, usanga hano abantu kera bari urubyaro rw'Imana barayihemukiye, bakajya gufata izindi mana cyangwa se bakita Imana ibindi bintu kandi bidakwiriye, ibibajijwe, ibiri mu ifeza, ibiri mu izahabu. Imana ntacyo tuyigereranya. Rero niho tuza kuri iri jambo, umurongo wa 30, ngo: "Nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yari yirengagije." Iminsi yo kujijwa kera tukiri mu byaha, Imana yarayirengagije. Ibyo tutamenye, uko tutari twakoze, tutari tuzi Yesu, Imana yarabyirengagije. Ibyo twakoze kubera ubutamenya, kubera ubujiji, Imana yarabyirengagije. Ariko nanone hari n'ibyo twakoze turi mu gakiza, twaramenye Imana, turi ku isi aho ibyaha biri, turi ku isi hahandi bibera. Reka twihane. Ndagira ngo twisuzume muri iki gitondo, twihane. Twihane, ugire icyo ubwiye Yesu. Amaraso ya Yesu twongere tuyafate, tuyiyuhagize. Ushobora kuba waryamye ukarota, umwuka wawe ukaba wacumuye. Umwuka burya uracumura, umwuka w'umuntu uracumura. Icyo ndagisubiramo: umwuka uracumura. Nk'urugero, abantu barota basambana, umwuka uba wacumuye, nubwo mu mubiri ntawe mwari muryamanye, ariko wacumuye. Abantu barota bari kwiba, ni ukuri mu mwuka uba wacumuye. Ariko mu isi y'umubiri, nubwo wishanze ku buriri ugasanga umubiri uraryamye, ariko wacumuye. Imana idutabare, twiyuhagize amaraso ya Yesu n'ibindi n'ibindi. Hari n'igihe rero umuntu acumura mu mwuka, ugasanga no mu mubiri yacumuye. Ibyo byose tugomba kubyihana, tukiyuhagiza amaraso ya Yesu, tukipurifiya ubugingo bwacu, imibiri yacu, tukikuraho buri cyaha cyose, ingeso zari zikitugendamo. Nibyo, twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, nibyo, Imana turayemera, turayizera, ariko turacyari mu ntambara aho turwana n'icyaha. Jya unyuzamo ukora amasengesho yo kwihana. Ni amasengesho meza meza cyane Imana ikunda. Ngo nuko iyo minsi yo kujijwa, iminsi yo kujijwa, Imana igiye iduhanaguraho, Imana igiye itubabarira. Hareruya. Ngo ariko noneho itegeka abantu bose, ni abantu bose, ntawe yakuyemo. Twese tugomba kwihana aho turi hose, ngo aho bari hose, ngo bose bari hose kwihana. Hareruya. Imana ishaka ko twihana. Reka twisuzume. Ushobora kuvuga ngo ntacyo narose. Reka twihane, twisuzume, twinyuzemo akayunguruzo. N'ubu n'amaraso ya Yesu aratwoza ku buntu, amaraso ya Yesu aratwuhagira ku buntu. Wisengere nanjye nisengere. Turihana, twiyuhagize amaraso ya Yesu. Urihanira umuryango wawe, urihana ibyaha by'umuryango wawe, wihane ku bwawe, wihana abana bawe niba ubafite, wihane ku bwabo, urihana imibereho yawe, ibyo utabasha gutunganya, ibyo aho hose umuntu aba agiye ajijwa, aho hose dusaba Imana imbabazi, kuko ijambo ryayo ryavuze ngo aho turi hose ni abantu bose twihane. Ni umugisha, turashimira Imana. Mbere y'uko twihana rero, dutangira gusenga twihana, reka turirimbe uyu muririmbyi wa 27 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Turirimba igitero cya mbere n'icya nyuma. Amen. Mutabazi wacu Yesu, twese tuguhimbaze, ni wowe wadupfiriye, Yesu umwana w'intama, Yesu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo Mwana w'Intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu wacu, icyubahiro kibe icy'uwo Mwana w'Intama, duhimbaze izina rye. Tukwijejwe, tukwijejwe cyane cyane nuko ushobora rwose kuturinda, kuturinda no kutwoza ibyo twagucumuye. Yesu Kristo, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo Mwana w'Intama, duhimbaze izina rye. Amen. Yesu ushimwa, ni wowe tubikesha kuba tubasha guhagarara, tugatinyuka, tukaza imbere ya Data ngo tubabarire, tukiyuhagiza amaraso yawe, ni wowe tubikesha. Mbanje kugushima Yesu, mbanje kugushimira. Iyo abataba wowe, ibyaha biba byaradufashe mpiri, biba byaraturemereye, ariko kuko tubyihana bikatuvaho, turaruhuka. Ko tubyihana bikatuvaho, tugira amahoro. Ko tubyihana bikatuvaho, turabohoka. Kuko tubyihana bikatuvaho, tuba bazima. Ko tubyihana bikatuvaho, biraturekura. Kuko tubyihana bikatuvaho, turafungurwa twari dufungiranye kubera icyaha. Kuko tubyihana bikatuvaho, twitwa abera, twitwa abakiranutsi, duhindurirwa identité kubw'amaraso ya Yesu. Niwe tubikesha. Niyo mpamvu ntangiye mvuga ngo: "Yesu ushimwe, ushimwe kubw'imbabazi ungirira, ushimwe kubw'amaraso yawe, ushimwe kubw'umusaraba igorogota, ushimwe kubw'intsinzi y'igorogota, ushimwe kuko wivuze hejuru y'icyaha, wivuze hejuru y'umwanzi wari waratunanije mu byaha. Ushimwe, ushimwe Mwami Yesu, ushimwe ko kuturinda no kutwoza ibyo twacumuye, ibyo byose twagucumuyeho urabitwoza, ukaturinda, urabitwoza bikatuvaho, bigashiraho, bigahanagurwa." Niyo mpamvu tuje uyu mwanya, ndaje, mbabarira Mwami, tubabarire, tubabarire, babarira amazina yanjye Mwami, ndayazanye. Mbabarira icyaha cyose cyagendagaho ku mazina yanjye babeneze, ku mazina yanjye ari muri pasiporo yanjye, ari mu irangamuntu, amazina yanjye Mwami Yesu. Yesu ababarirwe, ababarirwe, ababarirwe. Icyaha cyari kikigenda, icyaha cyari kimfashe mpiri gihanagurwe. Ndasenze Yesu Mwami, Mwami, kubw'amaraso yawe, icyaha cyari kiri mu mwuka wanjye ngibabarirwe. Ndihannye Mwami, mbabarira, nteze ibiganza, nteze ibiganza Yesu, mbabarira. Iki gitondo nifuje kozwa, iki gitondo nifuje gutunganywa, iki gitondo Mwami, purifiye umwuka wanjye, icyaha cyari kirimo kivemo. Ndifuza kugenda nkiranuka. Sainteté, haleluya, haleluya. Umwuka wanjye wuhagirwe mu maraso ya Yesu. Niho niyuhagiye, niho nogeje ubuzima bwanjye bw'umwuka, mbucishije ngo bwozwe, umutwe wanjye w'umwuka, igihimba cyanjye, amaguru n'amaboko, inzandiko zari zindiho mu isi y'umwuka, ibyapa byari bindi, ibyo byose nibiveho, by'ibyaha byandegaga, by'ibyaha byamburanyaga, by'ibyaha byamfatishaga mpiri, ibyo byose bimveho, by'ibyaha nakoze mbizi, by'ibyaha nakoze Mwami kubwo kujijwa, by'ibyaha nakoze kubwo kutamenya, kubw'akarindagiza k'isi, kubw'akarindagiza k'ibihe, ibyo byose Mwami mbimbabarire. Ndasenze Yesu, umubiri wanjye ubabarirwe, ubabarirwe buri cyaha cyose cyari kibaruriyeho, buri cyaha cyose cyagendagaho, buri cyaha cyose cyari kiriho kibabarirwe Mwami, nkibabarirwe, nitandukanije nacyo kiveho. Mu maraso yawe biracyashoboka. Niyuhagije amaraso yawe, umubiri wanjye ndawuhagiye mu maraso yawe Yesu. Ninitse mu mutwe wanjye, buri rugingo rugize umutwe wanjye. cyanjye, nihinitsemo igihimba cyanjye, buri rugingo rugize igihimba cyanjye, nihinitse nk'amaguru n'amaboko, buri rugingo rugize amaguru n'amaboko, mbyihinitse amaraso yawe ngo byozwe. Reka byozwe, buri cyaha cyose kimveho, buri cyandiko cyose kimveho, mu izina rya Yesu. Ubugingo bwanjye bwozwe, mu maraso yawe niho mbwinitse. Mwami Yesu, mbabarirwe, mbabarirwe, burindwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu atwikire. Haleluya, haleluya! Mu maraso yawe Yesu, mu maraso yawe aho niho nziye, mu maraso yawe niho ndi Mwami, mu maraso yawe niho nje Yesu. Nuhagirwe, ngo nuhagirwe, ngo nuhagirwe, buri mwanda wose nuhagirwe, buri cyasha cyose nuhagirwe, buri gitutsi cyose nuhagirwe, buri mugayo wose nuhagirwe, mu izina rya Yesu. Nuhagirwe mbabarirwe, nuhagirwe mbonezwe, nuhagirwe ntunganywe, nuhagirwe, nuhagirwe, nuhagirwe Yesu. Mboneza, nyuhagira, mboneza Mwami, mboneza Mwami, ntunganya Mwami, tunganya Mwami. Buri rubanza rwari rundiho rw'ibyaha niruhanagurwe, ndihannye. Buri cyandiko cyari kindiho cy'icyaha nigihanagurwe, ndihannye. Ibyaha byandegaga kubera aho navutse, kwa ba data no kwa ba mama, mu muryango navutsemo, ndabyiyuhagiye. Bimbabarire Mwami Imana, bimbabarire Papa, binkureho. Ibyatumaga buri mwanya mfatwa mpiri kubera ibyo byaha, ibyari bikingururukaho, ibyo nakoraga kubera ubutamenya n'ubujiji, ibyo byose ntibimveho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndabyihannye, ibyaha byaho nashatse ndabyihannye. Mwami Yesu, kubw'amaraso yawe Yesu, mbabarira, mbabarira Mwami, buri byaha by'imiryango, mbabarira ibyaha by'abana nabyaye Mwami, mbabarira ibyaha byose, inzandiko zandegaga ku bw'aba bana, ibyo ntabashije gukora, ibyo ntubahirije, ibyo ntatunganije, ndihannye Mwami. Iki gitondo tugirire imbabazi, turihannye ku bw'abana twabyaye, aho tutakoze Mwami uko ushaka ngo tube abakozi bawe muri aba bana, tugutunganire, dukore ibyo tugomba gukora ku gihe. Aho hose Mwami, nsabye imbabazi Yesu, tubabarire. Nsabye imbabazi Yesu, ngirira ubuntu. Nsabye imbabazi Papa, mbabarira ibyaha byo mu murimo wawe, mbabarira Yesu, buri cyaha cyose, buri cyandiko cyose cyari kindiho, kimbabarire, kitwuhagire, kitwuhagire Yesu, tubonezwe. Roha sikiriya rababarekere vosire vesikiriye vesi. Yesu, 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 imbabazi zawe Mwami, imbabazi zawe, imbabazi zawe Papa, imbabazi zawe, imbabazi zawe Mwami, imbabazi zawe, imbabazi zawe Yesu, zibe ku bugingo bwanjye, bwuhagirwe, bwozwe. Mbabarira Mwami, mbabarira ibyaha by'iki gihugu ndimo, mbabarira, ndihannye Yesu, gira imbabazi, gira imbabazi Mwami. Amaraso yawe yoze, amaraso yawe yoze, yoze mbarakujijwa kose kubw'iki gihugu Mwami ntuyemo. Mbabarira, nyeza Mwami, iki gihugu Yesu, nyujije nk'amaraso y'amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba. Tubabarire Mwami, tubabarire ibyaha byabo twubakanye nabo, bitubabarire, biduhanagureho, bidukureho, bitwozeho Mwami. Amasezerano twakoze y'ingo zacu Mwami, aya masezerano navugururwe n'amaraso yawe, tuyinitse mu maraso yawe. Tubabarire ibitarakunze, tubabarire ibyo twirengagije, tubabarire ibyo tutakoze Mwami, dukureho urubanza. Ndakihana Mwami, ngirira imbabazi, ngirira ubuntu ibyo ntashoboye, ngirira ubuntu ibyo ntatunganirije igihe, ngirira ubuntu ibyo nakerewemo, ngirira ubuntu ibyo ntakoze. Umuntu mbabarira, mbabarira Mwami, nteze ibiganza, maraso yawe Yesu nankureho buri cyandiko, inzandiko z'abadayimoni bandegeshaga by'ibyaha, inzandiko z'abantu Yesu, Yesu, buri cyandiko cyose cyari kindiho nigihanagurwe n'amaraso yawe mu izina rya Yesu. Ndihannye Mwami, yo Data wa twese, ndihannye. Sinavuga ngo ndakwizera, ariko kandi Mwami Yesu, naca bugufi. bugufi ngo nihane, ongera ungirire ubuntu. Nciye bugufi uyu mwanya, mbabarira Yesu, ndakwizera, mbabarira, mbabarira, mbabarira mu kwizera kwanjye, mu buzima bwanjye bwo kwizera, wongera wuhagire. Nsutsemo imbabazi zawe, nsutsemo imbabazi zawe Mwami, nsutse imbabazi zawe ku mazina yanjye, nsutse imbabazi zawe ku bugingo bwanjye, nsutse imbabazi zawe mu mubiri wanjye, nsutse imbabazi zawe mu mwuka wanjye, nsutsemo amaraso ya Yesu, yuhagire, byuhagire, bicemo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, mbabarirwe, umutima wanjye wozwe, ibitekerezo byanjye biryozwe mu maraso yawe Yesu. Aho niho niyuhagiriye, bimveho, ntandukanye nabyo. Ingaruka z'ibyaha uzinkureho, imivumo y'ibyaha uyinkureho, ibihano bigendana n'ibyaha binkureho. Buri cyaha cyose nihaniye imbere yawe, unkureho ingaruka zacyo burundu, unkureho umuvumo wabyo, unkureho Mwami buri buretwa bwose bw'icyaha bwamfatishaga miri, kuko nihannye, nakiriye imbabazi zawe, nakiriye ubuntu bwo kubabarirwa. Uyu munsi wanjye nsutsemo imbabazi zawe, nsutsemo ubuntu bwihana, nsutsemo ubuntu bwo kubabarirwa, nsutsemo Mwami. Reka Yesu, buri saha y'uyu munsi mbabarirwe, buri gihe cyose umpaye umbabara, aho napfushije igihe ubusa, aho narangaye Yesu, aho ntakoze ibyo ngomba gukora ahubwo nkajya mu bindi, aho hose umbabarire Mwami, umbabarire. Igihe kirihuta ntikigaruka. Ngirira imbabazi Yesu, ibyo nemeye ntabashije gukora, ngirira imbabazi. Amasezerano natanze sinayasohoza, aho hose mbabarira Mwami. Wowe uri Imana y'amasezerano kandi wowe ntabwo ujya ubeshya. Mbabarira Mana y'amasezerano, unkureho buri sezerano ryose ryari rimbaruyeho nk'icyaha, ryari rimbaruyeho nk'umuvumo, ryari rimbaruyeho kubw'ibyo nemeye sinabisohoza, ryari rimbaruye ibyo byose bigaragara nk'ububeshyi. Yesu, binkureho burundu, bihanagurwe burundu, maraso ya Yesu nabisibe mu izina rya Yesu. Umutima wanjye wozwe mu maraso yawe Yesu. Ndasaba ubuzima bukiranuka, ubuzima bugenda butunganye, ubuzima bukijijwe, ubuzima bugenda bumenya Imana, ubuzima bugenda bushaka kunezeza Imana, ubuzima bugenda bushaka gukora ubushake bwawe Mwami, ubuzima bushaka kugenda ntunganya inzira zanjye Mwami. Yesu, uri hafi kugaruka, Yesu, uri hafi kugaruka. Reka ngukorere ngutinya, reka ngende ngutinya, reka ngende mpindire imishyitsi imbere yawe Mwami, reka nkubahe nkubahishe mu izina rya Yesu. Imbabazi zawe Mwami zomatane nanjye, imbabazi zawe Mwami zifatane n'ururimi rwanjye, zifatane n'umunwa wanjye, zifatane n'amaso yanjye, zifatane n'ibiganza byanjye, zifatane n'ibirenge byawe byanjye Mwami, mu izina rya Yesu. Imbabazi zawe zifatane n'amaguru yanjye n'ibirenge byanjye n'intambwe zanjye mu izina rya Yesu. Mbabarirwe, ubuntu bwo kubabarirwa bunyuzure, nanjye mbabarira abandi, nanjye ngirira abandi imbabazi, nanjye mbohora abandi ku ngoyi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Mwuka Wera, ndagushimiye, watuzaniye iri jambo kugira ngo twihane, watuzaniye iri jambo kugira ngo twongere twisuzume iminsi yo kujijwa. Yesu, ndagushimiye ko ari wowe utitubabarira ukayiduhanaguraho iminsi yo kujijwa. Yesu, ndagushimiye ko ari wowe uyisibanganya iminsi yo kujijwa. Yesu, ndagushimiye ko ari wowe uyisiba mu maraso ya Yesu, kandi iki gihe akaba ari igihe cyiza uvuze ngo twihane. Ndasenze umuntu wese uzumva iyi audio azisubiremo, azongere yirebe, arebe mu bye no mube, areba buri hantu hose, muri buri nguni y'ubuzima bwacu. Mwami, nyujijemo imbabazi zawe Mwami, tubabarirwe. Abo dusengana muri gusenga mu gitondo bababarirwe, bahabwe imbabazi nawe. Buri wese Yesu uko apfukamye imbere yawe, buri wese uko ari kwihana, utugirire imbabazi. Haleluya, haleluya. Ubugingo bwacu burindwe, amazina yacu arindwe mu gitabo cy'ubugingo, tuguhesha icyubahiro. Kandi Mwami, ubwo uzaza ugahamagara amazina y'abera, amazina yacu tuzayumve twitabe. Uri hafi kugaruka, reka tugire umwete, dugire umwete mu byo dukora, tugire umwete mu byo tugukorera, tugire umwete, tugire umwete, igihe kirashira. Urakoze Yesu. Udubashije gukoresha igihe uduhaye neza, utubashishe kuba maso, twe gutungurwa, ahubwo tugende amatabaza yacu yaka, tugende urumuri rwawe rutumurikiye, tugende twumva ijwi ry'Umwuka w'Imana. Mu mbabazi biracyashoboka, mu kubabarirwa biracyashoboka, mu maraso Yesu biracyashoboka. Dutwikiriye ubugingo bwacu n'amaraso ya Yesu, dutwikiriye imibiri yacu n'amaraso ya Yesu, dutwikirije umwuka wacu amaraso ya Yesu, dutwikirije amazina yacu amaraso ya Yesu, ngo tugendere mu gutungana. Urakoze Yesu, turagushimira. Mu kubabarirwa tubikesha wowe, kwihana tukagaruka imbere ya Data tukavuga tubikesha wowe. Aleluya, urakoze Mwami, ndagushimiye. Urakoze Yesu kutubabarira, urakoze Data kutugarura mu rugo tukaba abana. Icyaha iyo kivuyeho duhindurirwa identité. Urakoze Yesu, turi abana bawe, turi abawe Mana, turi abawe Mwami. Ndi uwawe Mwami, ndi uwawe Mwami Mana. Haleluya! Ibyo byandikwe mu mwuka wanjye. Ndi uw'Imana kubw'amaraso ya Yesu, ndi uwa Yesu kubw'amaraso ya Yesu. Kubw'amaraso ya Yesu ndi mushya, kubw'amaraso ya Yesu ndababariwe, kubw'amaraso ya Yesu ndatunganijwe, kubw'amaraso ya Yesu, haleluya, ndatsindishirijwe ku byaha, ndatsindishirijwe ku byaha byose byandegaga mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, haleluya. Amen, amen, amen. Umunsi mwiza, Yesu abarinde. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo Mwana w'Intama, duhimbaze izina.